Kandi ikintu nagira inama abakobwa, ntuzashyireho umuhungu w'abandi pressure ngo nuko yaguteye inda ngo mubane. Ashobora mushaka kubana kubera ko ubundi hari ikintu rero uzi kubana n'umuntu utagukunda. Ntabyo nzi. Mukabana kubera igihango mufitanye cy'umwana. Nibwo buzima bubi bwa mbere. Yego. Ugira ngo ubane n'umuntu utagukunda, wa mukobwa we, bireke. Rega muri se baguseka iminsi ingahe? Si amezi 9? Oya, inda itangira kugaragara nko mu mezi 4, 5. Bazaguseka amezi make, umwana azakura wongere usirimuke. Ugira ngo ujye kubana n'umuntu udakunda, akubwire nabi, uragutuka, akubwira ati: "Twabanye kubera inda." Akubyarira iwanyu se bakumenasa? Bagira ute? Bagutesha umutwe, baguharabika, bagira bate? Hari wagendaga. Mama wawe rega bikubwira iminsi mike, iyo umwana avutse niwe utangira kuzajya amuheka. Icyo kintu mugomba kukimenya. Mama wawe iyo utwite arakubwira: "Uransebeje," iki n'iki, ariko iyo ubyaye umwana aramuheka, atangira kumusigana, ukajya no mu kazi. Aho kugira ngo ugende umusore mubane mudakundana. Aho kugira ngo ugende ubane n'umusore mudakundana, atangira gutuke, akubwire nabi, emera mama wawe aragutuka amezi make kubwo kubabara. Wenda yumvaga ko uzabyara warashatse, ariko nubyara umwana wazamufata neza pe. Ubwo bwoba mugira ngo mama, ego mana, mama wawe se nyine yagushyiraye? Akusunuka aba ari nyoko yagushyira. Ubyara ikiboze arakirigata, ubwo baba bavuga n'inyoko. Ibindi rero mwineranyiriza njyewe reka mbabwire, mwineranya n'umukunzi wanjye. Senya ubigize seri. Kuko buriya ivu rikandagiyemo bwa mbere rikakujomba, wongeye ukarikandagiramo bwa kabiri nabwo rirakujomba. Iyo gukunda ntabwo mbikunda, mba numva bimfatira umwanya muremure, kubera ko mu minsi ishize nageze gukundana, nkundana n'umuntu like, igihe kirekire nk'imyaka 4, mbivamo nabi. Ngira experience mbi, byari bibishye, byari ibintu utamenya. Byaragukubitaga se nka nuza? Oya. Ariko noneho byari bibi kurenza ibyo ngibyo. Nibyo bintu bintunze, ni ukwatsa buje za bagenzi banjye tukazamurana. Nta muntu njya nshaka gushyira hasi, urabizi. Hari umuntu ndavuga nabi, Rene? Ntawe. Ariko nanone umuntu uzongera no kugerageza, impamvu bino mbikoze, umuntu uzongera no kugerageza no nandi kuvuga ngo hari umuntu warebye Rocky nabanyuzeho. Oya, ikibazo mu gitondo uwo muntu Urumva Rocky, hari ikintu uriya mujama yibeshye. Vuze ngo iki? Urumva mu myaka yashize, Bizagenda gute? Reka Nyine. mbikubwire ukuntu bizagenda mu myaka yashize. Mu N'umusazi myaka yashize- arasara ubundi agatinya nyina. Urumva Rene? Arasara agatinya nyina. Urumva Rene, mu myaka yashize Rocky Entertainment yaricaga Ariko naje igakiza. kumenya. Yaricaga igakiza. Uzi ko ari byo? Mu myaka Bariya yashize. abantu impamvu banasigaye banamenyera, bazi Rocky nica ngakiza. Ariko ubu ngubu uyu mwaka kuva watangira gukiza byavuyeho. Ubu turica gusa. Rocky Entertainment iri kwica gusa, kwica tugakiza byavuyeho. Igihe cyose ukiriye mu kirere, ibyo waciyeho bizakugarukira. Igihe cyose uciriye mu kirere, ujya ushaka aho wirukanka, ibyo waciyeho bizakugarukira. Nigeze kunyara mu kirere nasinze, mvuga ntihahiye. Winyaye mu isunzu? Mbona ninyaye mu isunzu. Uriya mujibyo, uriya muniga asobanura neza, ariko ibintu byo kuvuga mugenzi wawe. Ariko Rocky, tukiri aho ngaho, uremera ko Pico wamusanze muri game, wamusanze muri game, musangamo Yanga na ba Junior? Umusore ntiwaje usanga Akamaro ari umunyamakuru.